Muzara akomeje kuvutswa uburenganzira bwe bwo kwiga uko bikwiye. Hagati aho Honorine mu ngamba nshya zo kwiyunga na Nyirabazungu n'urunana. Kubera iki se uvuga ko ugize Imana Stephen? Nje nikandagira mvuga ngo nshobora gusanga wagiye mu Misiri. Waruje kundeba ngo mpikiraka se? Cyane rwose kandi gishyushye. Hakamba n'ibintu byo guhinga utajya ubiha umwanya turashobokanara. Ntabwo ari ikiraka cyo guhinga ngushakira. No gukora ikiyede ku ishansiyo none cyane. Mfite akazi kenshi rwose. Ushobora gukora ikiyedi, ushobora kuvoma, ushobora gutwara itaka. Mbese hari akazi gatandukanye biraterwa nako ushaka. Papa umva aho nibizima rero. Ndakora agahemba menshi. Agahemba menshi se ko ari igifundu ukabutazi kubaka. Ubwo urahitamo hagati yo guhereza cyangwa kuvoma. Umva wowe tugende ntugire ikibazo. Byaba guhereza imbaraga ndazifite. Byaba kuvoma umutwe wanjye uri tayari. Umva byaba gutwara itaka byose ntaribi. Tugende rwose. Nta wundi wandangira se ugira courage nk'iyawe ko nshaka babiri cyangwa batatu. Ariko suririrwa ujya kure wafashe mukobwa jana ko hari kandi nawe ko ari umukorana bushake. Mukobwa jana ura mudamu wawe. Ngewe rwose byaba kuvoma, byaba guhereza, byaba gutwara igitaka. Icyo ushaka cyose ndagikora. Cyadashoboye se. Ariko Pascal ndakumva. Umugore wawe ufite umwana w'uruhinja koko akagira n'urucutse nawe kimugenda ku ngutiya urumva yakora akazate koko. Mukobwa jana uzi imbaraga agira. Umva uriya muto gukora muhetse ntibyamananira. Ucutse we rwose niwe wamucukurira akanogo akicaramo ntacyo biba bimubwiye aragoma akikinira n'iminyorogoto ukaza kumukura murangije akazi nta kibazo. Ubwo se yagize uhondi bereka mutarukirana abakizwa niki? Ibyo se ko byaba ari ibyago bibaye kwishangiye urumva twabikubaza. Impanuka nk'izindi zose. Mukobwa ja oya. Ndajyana n'umugabo wawe gumanga ha wite ku by'urugo nta mwana nshaka kwishaniye. Ariko urasi Muzara ufasha amakaye ugiye kwiga Pascal. Wamusibye akamfasha abana nkajya kwicira inshuro. Hanyuma se mwasibye umwana mukumva barimo muzabakizwa niki? Wamuretse se kandi na Alphonse uraho ntaba yoroshye. Ariko se wibyo bije mute Stephen? Kwicyo ushaka ari abakozi ibyo byo kwigira umuyobozi w'amashuri ngo umenye abana biga n'abatiga ubyitereye mute? Wanshakaga cyane se? Cyane rwose. Nje ntekereza ko nshobora gusanga wagiye nibaza niba nagusanga ku kazi. Ubanza ushaka cyane niba wumva gushobora no kunsanga ku kazi. Ntabwo byoroshye da. Cyangwa wongeye kurwaza umwana none urakeka ko ari amarozi Honorine? Oya, umwana wanjye ni muzima ntabwo arwaye. Ngaho rero mbwira icyo ngufasha nkurebere vuba nge mu kazi ntarakerera. Urebye n'ubundi icyo ngushakira wakimfasha nimugoroba uvuye ku kazi. Icyo nagufasha nimugoroba ntagufasha aka kanya se ni iki Honorine? Si cyo nkura mu nzu yanjye se? Oya ntabwo ari icyuma rwose. Ni umuntu nyine twagiranye ibibazo nashakaga kujya kumfasha kugira ngo niyunge nawe. Karemera ko najyaga mbona ari umuntu mwiza mwapfuye iki Honorine? Cyangwa ni wowe wamushize bisoni? Karemera nta kibazo dufitanye. Ikibazo ngifitanye na mama we. Kuzakora ibaramuko yuko bukwe mwapfuye iki? Nyine urumva nubwo nanjye wenda ntarishyashya ariko nuriya mukecuru ntabwo yoroshye pe. Ubwo rero twagiranye akabazo ahita bikomeza cyane nshatse kumusaba imbabazi arazinyima. None se ko wumva wamusabye imbabazi akazi kwima urumva ngewe nagufasha iki Honorine? Icyo wamfasha wanshakira umwanya tukaza kujyana ukatubera umuhuza. Kandi wumva adashaka kukubabarira? Ikibazo nuko atazi niba nshaka no kumusaba imbabazi kuko nagiye ntemera ngira n'ijambo na rimwe mvuga yahise anyurukana nyine ngo nimuvire mu rugo. None se kuki ari ngewe wahisemo kujya kuguhuza na Nyirabazungu? Nuko nzi ko umwe mu bantu inaha yubaha umusabye umwanya ntiyawukwima kandi umubwiye ati hangana utega amatwi Honorine wumva icyo akubwira nabyo ntiyabyanga. Niba ari ibyo uba wibwiriye amaboko yari kugufasha. Buriya ni inshuti ye magara rwose ntabwo yamusaba ikintu ngo akimwime. Nabyo nabitekereje ariko rangwa idandamutinya. Ushobora kumwitwaza ngo agiye kugusabira imbabazi yahagera ahubwo akaguteranya. Ibyo ari ukwiyunga bigahinduka guhangana. Nta kibazo ni ntakiri kare ndakubwira uze tujye turebe ko yemera mukaganira. Nukuri urabunkoreye pe kubana na mabukwe tutumvikana birandemereye. Wakubitiraho rero ko n'umuhungu we Karemera mukunda byabuze urugero bikarangira ngiye nsigaye hagati nk'ururimi. Harya ubundi ko ntakubajije Honorine ngo mujya gushwana wari wamukoreye iki? Ko mbahamagara ntimwitabe. Tuyisenge Ange. Karama.
umugwaneza muzara ko atitaba ntawe uhari. byagenze bite se ko ataje kwiga? Yasigaye mu rugo. harya muravukana akaze? Yego. umubwire ejo azaze kwiga utihumura, ntabwo abandi bana bazaguseka mwarimu yarababujije, sibyo? Yego. Ariko n'ubundi yari yoze yanambaye ngo tuzane kwiga, nuko iwacu bahise bamubuza. niba ari uko nta karamu afite umubwire tuzaze wige, mwarimu azagutiziye, sibyo? uti kandi abanyeshuri barakubabariye, nta kibazo uzagaruke mu ishuri. Erega yasibye ngo asigare ku rugo. ababyeyi banyu se bagiye he? Bari bagiye mu kiraga. none se nta ngufuri mugira ku buryo mwafunga ababyeyi banyu bakajya mu mirimo namwe mukaza kwiga? Nahise abana nabo babajyana mu kazi mwari. noneho yagumye ku rugo ngo rero abana? Yego. Mama iyo yagiye mu kiraka ahetse umwana banga kukimuha, bakamubwira ngo umwana aratuma adakora neza. Use koko mana yanjye uyu mwana azaba uwande? Data we, use nari nzi ko ngiye kumushyira mu itsinda akigana n'abandi kubara, none dore ntawe uhari. kandi muzara kugeza ku 10 ntarabimenye. byibuze se ejo zaza akaze? Niba nta kiraka babonye azaza. niba kibona bizagenda bite se ubu ngubu? none se Kristoni najya kuvoma wowe urakora ikinara? Njyewe ndasigara netse. nohisha ko uhita wigira mu bitabo se kandi amasahani atogeje ntaha hanze hakaba hadakubuye, biragenda bite? Kristoni nava kuvoma arahita yoza amasahani, nanjye mbe maze guteka nkubure ku irembo, ubundi duhite dufata amakaye dusubire mu masomo. ibyo nta kibazo rwose. mpfa kujya mu makaye mwamaze gukora iyo mirimo yose. Nyogoko, reba hariya ku irembo. simbona wagira ngo ni Karemera na mukiwe baje hano se? N'ubundi nibo. Ariko bari kumwe na mama wa Linda. Muganga Devota? Yego. buriya se nka Karemera na ririya shyano bareteta baza mu rugo rwanjye kugira bate? ese muri aho mubyeyi? muri aho muga, amakuru y'iminsi se? yewe natwe turaho. ko mutwitegereza cyane se aho muraduha? turabaha cyane rwose. gusa urabona ndi umutindi ku buryo umushyitsi yaza nkabura icyo mwakiriza koko? ntiwumva arata. uwagendera yagendera mama nyirabazungu. natwe twagusuhuje mama. kunsuhuza se ni ukumpekera? ni ukukuramutsa. ni mu bireke kundamutsa maze nsi. rata amakuru yawe muga? amakuru ni meza. twari tuje kugusura njye na Karemera na Honorine. mvura nkubwire muganga, urabizi ndagukunda pe, utuvura neza tukishima kandi wigirira n'umutima mwiza. nukuri urakaza neza urisanga hano mu rugo rwa nyirabazungu. ariko na Honorine na Karemera nabo wabaha ikaze kuko turi kumwe. Karemera na Honorine tuzongera guhurira mu ijuru nibagirirwa ubuntu bwo kurikandagiramo. oya mama wivuga gutyo pe. yego nibyo barakosheje, ariko nyuma bamenya amakosa yabo barayicuza, none bari baje no kugusaba imbabazi. imbabazi? ntazo nabaha. ibyanjye nabo byararangiye. kuva ishyano ry'umugore ryampangara rikambwira ngo ndindiririze, nahise mbakaraba bazibane nzibane. nanjye nabagaye cyane, barahemutse pe. gusa nk'umukristo ngira ngo urabizi ko ijambo ry'Imana ridukangurira kubabarira abantu bose, ndetse tukanababarira n'abanzi bacu. Devo, Karame, nkababarira umukazana watinyutse kunyita indiririze? wamubabarira rwose, apfa kuba yemeye ikosa ry'akaryihana akanalisabira imbabazi. ese Devo, Karame, reka tuvuge ko nishatsemo izo mbabazi da, nkamubabarira. ubwo se nasubira nkamubonamo umukazana nk'uko byari imbere, cyangwa namubabarira ariko iby'ubukazana na nyirabukwe bikarangiriraho? Yesire amakuru ki? Amakuru ni meza Kiri, wese wiri utesheri w'abandi. Bondaho ni ibisanzwe by'akazi. Cyakora ndabona noneho ngashoje. Ariko banza ko uyu munsi kari kakubanye kenshi cyane. Nari ngafite ariko gasanzwe. Nakwandikiye message ebyiri zose mbona nta nimwe usubije, ngira ngo kakubanye kenshi, kumbe wanyihoreye. Oya ntabwo nakwihoreye Areya mwiza. Ubwo se twaba dupfa iki koko? None se kuki utigeze usubiza koko? Tuvuge ko utazibonye se? Nazibonye ariko mbura uko ngusubiza, kuko akenshi iyo ndi mu kazi sinkunda gukoresha telefone. Wenda wabura umwanya wo kumpamagara, ariko se wabuze n'uwandika ubutumwa bugufi koko Kiri? Sinihutiye kukwandikira message kuko numvaga nindangiza akazi ndi buze kuguhamagara. Ubuse tuvuge ko iyo ntaguhamagara wari kwibwiriza ukampa
mbuzwa n'iki se n'ubu rwose umpamagaye ndimo ntekereza ko nimara gufunga mpita nguhamagara tukavugana. Urambeshya ntabyo wari gukora rwose. Kuko nabura amayinite yo kukuvugisha se? Ikibazo wagira si amayinite. None se kuvuga ngo sinari kuguhamagara nari kubuzwa n'iki? Nimero za telefone yawe ndazifite, telefone ihamagara ndayifite, n'amayinite ahamagara ndayafite. Urumva icyari kumbuza kukuvugisha ari iki koko? Wenda ufite abandi b'ingenzi ugomba guhamagara. Oya si uko ngeye nteye. Umuntu wese tuziranye aba ari uw'ingenzi kuko simba nzi impamvu Imana yamushyize mu buzima bwanjye. None se kuki hari abo wubaha nawe uca amazi? Wampa urugero rw'umuntu naciye amazi Leya? Ndajya kure se kandi mpari. Mpera aho ureba igihe nahereye nkwinginga ngo tuzasohokane ukaba warananiwe. Ariko narabikubwiye Leya, kiriya gihe bwari bwije cyane. Uyu munsi se noneho uko mbikubwiye hakiri kare, noneho waboneka tuze kugenda. Ubuse nigeze mbishyira muri gahunda y'umunsi Leya, kandi nk'umuntu ujijutse uzi akamaro ka gahunda y'umunsi. Ariko Kiri wazeruye ukambwiza ukuri kutanshaka mu buzima bwawe basi nkamenya uko niyakira. Singushaka mu buzima bwanjye ntese Leya. Nukuri ukabya kunyigiraho ibuye pe. Usiko njya no kuguhamagara nkatengurwa kubera gutinya kunca amazi. Devo, karame. Tansiyo? Ni ukuri mbabarira mubyeyi. Birancitse rwose ntabwo nari nagambiriye kugutuka. Wowe ugira ikinyabupfura ndabizi ko utari ubigambiriye. Ariko ubyitondere, ntabwo ndi umukecuru. Ndi Kirimensi ya nyirabazungu Zuzu. Urakoze rwose kumbabarira kandi sinabisubira. Ngaho rero Honori, wumvise icyo umubyeyi akurega. Ngaho nawe gira icyo tubwira. Nyine ngewe rero uko byatangiye. Oya ntako byatangiye, ahubwo banza uvuge niba iryo jambo wararimbwiye cyangwa niba nkubeshyera. Ariko nyine aho byaturutse si biki. Ngewe nakubwiye ngo imbere y'aba bantu harimo umugabo wawe Karemera ndetse na nyokobuja Devota, babwire niba koko waranyisindiririzi cyangwa nkubeshyera. None se kutareka nisobanura ngo nabo babyumve cyabiteye. Devo, karame, muhaguruke mutahe nanjye njye kwiryamira. Ubwo ibyo kwiyunga biranze. Ariko rero wareka rwose tukumva icyo nawe bivugaho noneho. Erega uranshyigikiye nta soni. Icyo bivugaho se ni igiki? Kirenze kuba yaranyisindiririzi. Ngewe namubajije ngo mbere yuko tujya mu bindi nabanze yemere niba iryo zina yararinyise cyangwa mubeshyera. Ibyo natabikora ntacyo mvugana namwe. Honori, karame, kora icyo umubyeyi agusaba. Niba waramututse icyo gitutsi ubyemere. Niba kubeshyera nabyo bivuge kugira ngo tubone uko dukomeza. Nyine narabimwise. Aho mwabyumvise? Ubwo abyemeye nta kindi nongera kuvuga. Ahasigaye nahanye mubikize uko mushaka. Ngewe nyine nanjye nta kindi mvuga usibye gusaba imbabazi. Wenda twari tumaze iminsi tutarebana neza, ariko ndemera ko nakojeje cyane. Sinari nkwiriye rwose gutinyuka kwita amaboko indiririzi, mumbabarire. Mubyeyi mwiza, urumva ko umukazana yakosheje ariko aremera ikosa agasaba imbabazi ndetse akemera ko atazanabisubira. Ariko ubwo icyo kintu nacyumva Deva. Ishyire mu mwanya wanjye maze wumve icyo kintu ko kingana. Ese buriya byaba byagenze gute kugira ngo uhangare rangwe dumwite indiririzi? Nukuri ndapfukamye do kandi nzamuye amaboko hejuru nsaba imbabazi. Mbabarira rwose wirengagize ibyo nagututse byose, twongere kubana neza nk'abana n'umubyeyi. Mbabarira mama rwose kuva Honori yemeye gushyira amavi hasi agapfukama akagusaba imbabazi. Ihangana umubabarire rwose. None se kucecetse ntacyo tubwira mubyeyi. Uhemeye kumubabarira cyangwa urabyanze?